Macupa ya kera, baba bazi yuko ari amacupa ya kera aba agurwa amafaranga menshi. Menshi. Ugiye kugenda ushake urabona umuntu ufite amafaranga. Numara kubona umuntu ufite amafaranga, wowe ugenda umubwire, umwigishe ukuntu ari amacupa aza kuza kugura. Ari amacupa. Ari amacupa ya akenshi kera hagiye Primus. Aba arimo na diyama. Ubabwira ko harimo diyama. Diyama. None akanywereka umukiriya uza kuza kubona. Wowe ugiye kugenda uhige wenyine, sibyo? Numara kugenda ugahiga, ukamenya ukuntu umeze, umuntu ukamenya ahantu ari, ubwo wowe uraza kuza uzanyereka urugo, turaza kuza kujyana unyereke urugo, nta kibazo. Wowe ukambwira yuko ubi Musanze, sibyo? Musanze. Noneho ubwo icupa rihagaze agaciro k'100,000, sibyo? 100,000. Noneho ukuntu tuza kuza kugenda, wowe ugiye kugenda ugenda ushaka, sibyo? Reka nkwereke. None gahunda yacu si uyizi se? Ndayizi rwose. Ni ukwiba umuntu utamunize, urumva, utanamukoze mu mufuka, akakwihera ibyo. Oya, iyo unize umuntu ashobora gupfa, ukazabazwa amaraso yiwe. Ubwo rero ukuntu tugiye kujya kubigenza, nta mikino twe ihari, twe tugenda tubikore kuriya, si bya kibazo. None reka nkwereke, wowe ugiye kugenda ubikore, sibyo? Ugenda ushakisha, uramvugisha kuri telefone, sibyo? Ugenda uzamuke, banza urebe ukuntu bimeze, uramaza kumpamagara wabibonye neza, umbwire ahantu. Noneho ngewe nze kuza gukora akazi by'amacupa arateguye Ntabwo 10. ikibazo rwose. Ni amacupa 10. Ni 10. Ubwo turavugana kuri phone. Sawa. Ubwo 100,000, amacupa 10. Wowe nta kibazo. Sawa. Ni miliyoni. Wa mbwa we. Bite se? Mwiriwe rwose. Mwiriwe neza. Yego. Amakuru? Sawa. Njye nturutse ahantu bita i Musanze. Njye ngura aya macupa ya kera ya Primus. Amwe ya kera cyane. Ya kera, ku buryo ubu ngubu ndava n'ikirenga ngana igitaramo. Gusa nta hantu waba uyazi muri karitsiye ku buryo wandangira? Sha, ntawe nazi ko nazakora icyo bita kukubariza. Ubwo unyabonye nazakubwira, uransigira nimero yawe ya telefone. Rwose ayo macupa ndayakeneye, ndayakeneye. Urayakeneye cyane? None se wayagura nkangahe uribonye rimwe rimwe? Ariya macupa, sha, njye ntanga amafaranga menshi cyane, ari amacupa. N'uyu nguyu ni we. 100,000? Eh. Ah, ko ari menshi ra! Ariya Ahubwo mpa macupa nimero yawe. Ariya macupa arimo boro. Ariya macupa niyo avamo buriya harimo akantu k'akabanga, habamo zahabu. Heki? Zahabu. Zahabu? Eh, buriya amacupa 10 yose uramutse uyamboneye, ubwo ni ukuvuga miliyoni. Yari irimo nimero yagiye, turakorana business. Nimero se? Wayituritse. Igihe nazayabona nazaguhamagara rwose, ukaza ukanyihera ayo 0 mafaranga. 788 2 100,000 5 byose? 63 0 6. Iyo niyo nomero yanjye. Okay, urakoze cyane. Noneho kanyemezemo, sawa. Ariko ugerageze umbarize. Humura, ndakubariza. Urumva, ubwo ngeze ahantu na hamwe nyabona nahita nkubwira rwose. Wahita umpamagara. Nahita nguhamagara ukaza ukikorera. Rwose ntugire ikibazo, nurampamagara aka kanya ndahita ngaruka. Sawa, kandi Imana iguhe umugisha. Sawa sawa. Sawa sawa, urakoze, irirwe. Ni ikigabo kibyibushye. Kibyibushye neza cyane, wabonye gifite amafaranga. Iyo uzi itunga gifite. Kiba heze utarakwangiza, kiba hano. Wakibwiye ko ivide arangaye rimwe, wakibwiye ko ari 100,000. Reka rero nkwereke, niba wakibwiye ko ari 100,000, ndaje nanjye nkuriye mitwe subizi. Reka nkwereke, dore nanjye do none nagitubure, dore amavide nakizaniye. 100,000. Noneho ya mavide, humura, nabikoze, nta kibazo. Hano harimo miliyoni zingahe? Hano harimo amavide 10. Reka nkwereke rero, niba ari 100,000, ntabwo twe ngiye ko ari 100,000, ndabona ko ivide rimwe noneho nzajya yihera amafaranga 20,000, ahita asa. Noneho azamenya yuko wowe ushaka kuyagura, sibyo? Reka nkwereke, ugiye kuba witsimye, naza kuza kukubwira, sibyo? Mari ameze ute hadiya? Wambwiye ko ameze ute? Ni urugabo rubyibushye, rufite inda, rufite ibintu, mbese ni bya bigabo biba byarariye by'ibikire. Noneho ngaho reka nanjye nkore akazi, akazi ukanyishyuza, sibyo? Sawa, nawe ugenda, turahura hehe? Mwirigana. Sawa, nareba. Tari. Amakuru yanyu. Njyewe nturutse ahantu bita Kibungo. Natemberaga muri zino karitsiye, bambwiye yuko ngo ari ahantu ngo numvishe ko ari abantu ngo bari kubagura ngo ibintu by'amavide. Ciye gutya nyine ndavuga ati kubera ko mbonye kino gipangu aricyo gisa kugira ngo ndabaza ni ahantu muzi bari kugura ngo amavide ya kera, ko nigeze kumva inkuru kuri radiyo ngo ari ahantu ku Kigali bari kugura ngo amavide ngo ya kera ya Primus, kandi yewe nyogokuru wanjye yari yarayabitse. None se uvugishije ukuri urayafite? Singaye. Aya niyo? Zana hano sha, zana hano turebe. Reba rwose. Aya ni angahe ra? Andi ya kera ni amavide 10. Ni amavide 10. Babwiye yuko ari abantu bayagura hano i Kigali, mwandangira ahubwo aho hantu ni hehe mwandangira? None se mu by'ukuri ubundi urashaka amangahe? Rimwe rimwe. Bambwiye ko aya mavide afite agaciro. Cyane yewe vide rimwe n'ukuri nakubesha. Ye niyo umuntu yanyihereye 20,000. 20? Oya. 20 ni menshi, ni amafaranga menshi cyane. None se bampa nkangahe? 10,000 nibura. Rimwe wampa 10? Ubundi yari 10 ari ibyo 100,000, n'ubundi ya mavide nyogokuru wanjye yabitse kera. Yabitse kera cyane kuko yari afite akabari. Ibyo 10,000 si uko koko. Shareba ukuntu mbere keretse ibyo 10,000 n'ubyemera ukampa agatike. Ngiye nkajya kwihingira n'ubundi ngenda umuhinzi, n'ubundi dore inka yanjye yarwaye ubunono. Aya ni agatike ntabwo 10,000 cyakoze ndayaguha pe. Kandi nabwo gusa n'ubundi si ukubirambika aranga azategereza umukiriya. N'uyu nguyu ni we. Ase wagize 15. Oya ntabwo byakunda. Amafaranga 10,000 byonyine niyo mfite. Ahaha. Ubundi nta kibazo, nuko mubwiye ko inka yanjye yarwaye ubunono n'ubundi ntahari wenda nta kibazo. Wenda bo babona uzanayagurisha 13 ukunguka rimwe 3. Nta 13 ni ukubishyira hariya mu bishingwe. Abanegereje abantu bazaza kuyafata. Nibaza kuyagura ubwo nzunguka, nibataza kuyagura ntabwo nazunguka. Ngaho mbwira nimero yawe ya mobile money. Ugiye kuyashyira kuri momo? Nta kibazo n'ubundi, ariko urenzeho nawe gukata. N'ubundi. Ari 0 7 8 9 4 3. 9 4 3. 3. Aha, shaka kuri kw'Imana murandiye. Wayabonye? Kadebe ntabwo nari nabona message. Sa ndayibonye. Nyohereje mu byiciro niyo mpamvu haje message ebyiri. Nta kibazo ubwo, nta kibazo ariko ubwo no. 50,000 nongera. Ase nyanya bazanira cyane mufite mwabakiriya. Oya nzakuma nimero ya sasira noje hamwe. Nzaguhamagara humura, sibyo? Nta kibazo rwose. Hagize umuntu w'umukiriya uboneka. Reka nanjye gukoresha inka yanjye nyine rwaye bunono nta kibazo. Ubwo tuzavugana nta kibazo. Nta kibazo. Mu rugo iwanjye ni hano, ubwo iyi ni hariya. Isaha iyo ari yo yose wazabona, wazagira, nazabona undi mukiriya cyangwa se igihe nzabona umukiriya agakenera menshi nakubwira. Nta kibazo murakoze. Sawa nawe urakoze. Mani bahe umugisha. Yego nawe. Halo. Amakuru se. Ni wa mugabo munini cyane. Wa ni icya gihe wari wabwiye ko ukeneye amavide. Amavide nayabonye 10. Okay, sawa nta kibazo urakoze. Noneho ubwo ngubwo ndagutegereje tu. Uransanga ahandi wanjye. Oh my God. A few moments later. Oh my God. Biciyemo se? Reba Dore message. 100,000. Sinakubwiraga se? Twakenute. Turariye we. None urishimye byananje? Rurishimye, ngiye numva kurumviriza bati ngo turamuri agurira ntabyo. Reka muri sikuri ni ukwiba muri Kigali abantu utabakozeho, Oya. utabanize, bakwihereye, aranyihereye. Kigali ntiwayibamo utajijisha ngo utubure nka biriya bikire. Umva, ahubwo reka nkwereke akandi kantu utaruzi. Uzi n'isaha, agakesi n'akanyama. Ntiwumva se? Nakamfata mverope. Sohoka sha. Umva se, cana gaze nawe sha. Gaze? Oya, cyangwa Utatuza azagira iki? Azatubarira. Kubona izi nyana z'imbwa zaravanyeho telefone, icyumweru koko gishira, icya mbere cya kamana we, ubu wasanga baranuburiye rwose. Ubu nzabigenza nte koko? Buriya bicupa nzabigirane amafaranga yanjye batwaye, inote y'100,000, numéro composé, n'izina ry'Imana, numéro composé. Mwana we. Ariko bihorere, ndaje uretse nzajya kubarega kuririmba, nzajya kubarega kuririmba, kuko ntabwo nabyemera ibi ngibi rwose. We Kararisa, Kararisa, Kararisa!